너 진짜 나 거야! Buretse nibarije ijambo twigende. Mboga! Uvuze ngo iki? Wayabonye? Ibihe byiza gukurikira ko umeze neza mu bice bigiye bitandukanye, iburasirazuba, amajyepfo ndetse amajyaruguru. Mwenyewe nitwa Ceketu Cekecu, mugeze akina n'abana, ukina na banyana, basore batandukanye mu bice bigiye bitandukanye, agasibanganya inkuta, agatanga isanamirongo. Nizere ko wakoze subscribe. Ahangaha duhagaze, nk'uko mubibona, burya gukira si ikintu, gukira si ikintu. Urabona ko naparitse ahangaha, ariko nanone inkuru yanjye n'uno munsi n'inkuru inzanye ni umuzamu wa mama arambwira ati: "Mfite ibibazo bigiye bitandukanye, ndi mu gahinda, ndi mu bukene, ndetse ndi no mu butindi." Nizere ko isaha n'isaha y'Imana, isaha ishobora kugera ugahindurirwa ubuzima. Tugiye kumusura, yagiye guhabwa ubutunzi mu madolari. Hari abaganga bitira abandi, hari abatubuzi bati: "Ubwa mbere narariwe, ubwa kabiri ntabwo ushaka kuribwa." Ntarajyanye n'umunyamakuru cyangwa n'umunyamakuru adahari. Twamusuye aho aherereye, tugiye kumenya inkuru y'umunsi ngo tumenye gahunda ni nyabaki. Ino nyubako mureba irimo irubakwa, ngo niho hantu arindwi, ngahembwa 25,000 ku kwezi, ariko ngo ajya guhindurirwa ubuzima, ngo n'abazagure ikankane nk'iyi ngiyi cyangwa zubake neza. Twerekeye amajwi n'amategeko, nizere ko muyumva neza. Byose dusaba ni subscribe, like ndetse wowe icyo usaba, kanda kuri akazu k'umutuku ndetse no kuri notification, ubundi ukurikirana ibiganiro Kigali News 500 ikugezaho. Wowe ntucikwe n'inkuru yacu y'uno munsi. Tuyoboye, yatuyoboye, tugiye kumwinjirira tuganire. Ajya kubavuga ngo yambwiye ngo barambwiye ngo ibasi amazi ngagafu. Abatekamutwe tuzabashyira hanze, abakora ibyo kuri tubashyira hanze. Ngo ni umuganga witwa Musilamu, ni wa wundi twabonye wahinduriye umukobwa ubuzima. Yemwe, noneho ngeze ahantu, buretse gato, abantu ntiyadutuye. Yambwiye ngo ibasi yiteguye amazi, banze tumurebe. Ndimo ndabona agatebe, ndimo ndabona ibasi. Abana, yewe, siniyatubeshye, ariko ndimo ndabona ibasi. Yewe, yes, nkuko mubibona twageze, kandi ibyo twa, yemwe, umuntu wa hano, yewe, mumeze? Sawa sawa, meze bite? Ni amahoro, dore nahageze. Nangaha ni ahandi. Turimo turagukamera nk'uko wabisabye ko bijya kuri kamera. Nanjye mba nibereye hano ku kazi. Wateguye agatebe? Usaka ni akazi, eh? Nakwicara hariya, nta kibazo. Ngo twicare hano. None se ngo byifashe bite, mwene mo? Ibibazo ni hatari nyine, ibibazo by'ubushomeri. None se akazi ka hano gatangiye ryari, ko watubwiye ko uri umurinzi wa hano, ngo uhembwa na 20, meze bite? Si ubu simaze ahubwo umwaka. Hano? Maze umwaka wose. Ko murasema barase, tuvuye hanze dufata imodoka yacu, turimo barashyiraho inzu y'ahangaha ni mu itongo, Imana idufasha, mu ntara ni mu Bishingwe, ni ahantu hagiye hatandukanye. Nyine ni kwa gukunda akazi, kuko nta handi nyine watorera. Ngaho kugira ngo usabe cyangwa wibe wakora. Inkuru noneho yatuzanye no munsi ngo duhamagaye ati ahandi amafaranga yari kuhana n'uwitwa Musilamu, ngo uramwizera nk'umusilamu aranga akora ibitangaza? Nawe n'ikibazo gikomeye cyane. Mbere y'uko mpamagara Musilamu, byarangoye. Nagize gutya, urabona telefone ndayifite. Ubu ngubu byarakemutse. Zazi ni za 21. Narayibonye nanjye nyine, ariko nyine mbona ibiganiro abantu bakora kuri YouTube, abanyamakuru, ati noneho nanjye nari mfite ikibazo cy'ubushomeri, kandi na n'ubu bangize gutya, mbona ikiganiro cy'abantu nyine bari kuva nyine uko batanga ubutunzi. Nyine sinzi niba nawe ujya ubibona. Ndabibona, njye mbasura bamwe na bamwe. Ubwo rero baba barampamagaye nyine, bambwira ibyo nkora, baca amafaranga, baca 500,000. Narabishakishije, ubu ngubu navuye mu cyaro nje gushakisha hano, ariko nasubiye mu cyaro, ndagenda Ngo nagiye kwaka agasambu nyine ko mu rugo. Bagashyize ku isoko nyine, urumva nashakaga amafaranga, kuko aka kazi turagakora ariko ukaba ufite level wifuza Kugeraho. Ah, kubera Aravuga ati ubundi igihe nifuzaga we nabonaga nyine biriya biganiro bakora nka bati biramutse bikunze nkabona wenda nka miliyoni nka 15 nazikoresha nkiteza imbere, nkagenda. Ukazikoresha nk'icyo ubwo muri ibyo bitekerezo watekerezaga? Numvaga yuko nashinga butike cyangwa nkaguramo amamoto mwera abahungu bakajya nyine bampereza, ariko ubwo ngubwo 500,000 ndagenda ndabishakishije. Nari mfite uduhene tubiri mu rugo, nduheraho, mbona nta kizavamo, ndakusanya biranga, ni aka gasambu nyine ubwo. Urakagurisha. Mba ngashyize ku Baguze nka isoko. miliyoni zingahe? Si ahubwo wagize ngo bampaye 320. Ubwo nishakamo ubundi bushobozi na za hene nyine bihura n'180, 500 tayari barabonetse. Ndavuga ati noneho amafaranga ndayayoye, nishaka ninayabona ndagenda ngarure ka Ugiye gasambu kuri YouTube. nongere gasubize mu cyaro n'ubundi nkagura, ariko n'ubundi nyine kagumeho, ariko nayo amafaranga nyine nyakoreshe ajye mu kazi. Urumva 15 Ah, ni nyinshi. zari nyinshi. Arizo wakwijeje? Bari bazinyijeje. Abitira abaganga. Numvaga uko byakunda Ugiye gukira. ubutunzi bwabonetse. Baba barayandiye, biranga, ndategereza. Ukajya uhamagara, ariko uhamagara uhamagara. Akanankupa, ndahamagara barambora, ndahamagara barambora, biranga. Tuba turahiye. Biranga, birangira nyine nyabuze n'akazi. Ubwo urumva nyine ibyo bintu byashyuhije mu mutwe, numva ko ngiye kubona amafaranga. Aka kazi nakoraga nyine naho boss ashatse kunyirukana, nza kuzamwinginga nyuma. Tukiri muri resitora tugiye kumva barakuriye nyuma yaho ngo uwitwa Musilamu, bati kuba ari umusilamu birahaye. Baramundangiye, Isilamu turavugana. Yaguciye? Nyine Yihutishije. nawe yambwiye nyine ibyo nakora. Ibiki yagusabye iki mbere ya byose? Ibyo yasabye nyine, yambwiye ibyo nkora, dore ngaka akantu. We, nta mafaranga wamuhaye se? Amafaranga ubwo Ukareba bamwe ngo wamuhaye 200, gakwaka amazina yawe n'ifoto yawe. Yarambwiye buriya rero iyo umuntu yahuye n'ibibazo nk'ibyo ngibyo nyine no mu mutwe bigeraho Birivanga. Bikivanga nyine. Naramuhamagaye arambwira nyine ngo nimuvugishe kuri WhatsApp. Ubwo nyine nari muhamagaye kuri nimero yabo nyine bakoresha, arambwira ngo nimwandikire kuri WhatsApp, arambwira ariko ngo nohereze ifoto yanjye n'amazina yanjye nyine, umwirondoro wanjye wose, tuvugane nyine tugire. Wamuhaye amafaranga yawe? Ni 200,000 yanditse. Akwemerera umutungo? Arawunyemerera pe. Kare bamwe abadukurikira byumve, bamwe ngo barakubwira ngo uzitwaze idolari rimwe, ngo n'100,000 agurije kujya mu mujyi ngo bagure idolari indi nkeya. Ese ryo wagize ngo sindifite? Wajyanye abanyarwanda baguha idolari. Uranyibukije koko, uranyibukije, nari nabikubwiyeho cyagiye. Wari wabimbwiye. Dore ngiyi. Kare wabwatse wafashe ujya mu mujyi baguha mu idolari. Bampa amadolari. None se wizeye ko umusilamu agura rwose umutungo? Uriya we bitewe n'ibimenyetso arimo agenda ankorera, nizeye yuko bizakunda. Ngo yagutumye iki sasa? Ibyo ni byo yagutumye, ngagutuma n'amazi. Yantumye amazi ngaya. Yihutije tuzakumukereza bene agutuma n'iki? Yantumye amazi, yanuma iri, aka ni akavu. Agutuma ngo n'iki? Ngo ni basi? Ni base, dore ngiyo. Wamuhamagaye tukareba ibyo bitangaza. Reka nzamuhamagare. Kamerama, wowe ntabwo nshaka kuza kora buri kimwe. Muhamagare nawe ubyiyumvira. Agiye kuguha umutungo. Nashatse gufata amafaranga nawe ubibona. Siyo mpamvu wamuhamagaye se? Ntabwo ati si gusura abantu bagiye batandukanye. Ndamwizeye. Kugira abantu bagiye batandukanye, isi yose iradukurikiye. Nta kibazo. Ariko naramuka abikoze, muhamagare izo nimero ziri kuri screen rwose, araza kuziduha. Ntaribi rwose, ngenda mwizeye kubera nari mbyiteze. Hello? Muganga, muganga, yiteguye gufata amafaranga. Na komande nazitanze rwose, natumiye n'inshuti yanjye bamwita Isiyaki. Rwose ugomba kumufata. Narabikoze rwose, ndumva nta cyari gisigaye. Umva, ndagafite rwose, ngafite no mu kiganza ndagafite, nabyiteguye. Aha nayo ndayifata mu ntoki rwose, irahari ngiyi, ndayifite. N'akavu ndagafite. Aha ndagafite, reka numve ko katacitseho. Ngaka ngaka, herera amafaranga. Atumwumve. Idolari naryo ndarifite cyane rwose. Ndi kumwe n'abanyamakuru. Amasambu ndabageraga, ya masambu ndayabonye, yagiye muri bizinesi, ibintu byose. Kamwibarize musira. Rwose muganga. Muga turi kuri kamera, amazi arayafite, akaba aragafite, idolari ararifite, n'ibasi muteretse mu maguru. Ninjye rwose ugomba kuba intangarugero, ibintu nkoreye kabisa ngomba kubiganiriza buri wese. Muganga, wakora akazi kawe turebe. Kereka utazabishaka. Gufata amazi ngo ugiremo gatatu, saba gufasha. Ngafata amazi Gatatu. Yego, ubwa mbere, yego, bwa kabiri. Telefone, uretse gato, uretse gato, hano uretse telefone, uretse. Bigenze bite? Bigenze bite? Ariko bya mbere nari mbishoboye. Ndakurahiye, uretse turi nawe urashiri kurahiye, uretse turebe, uretse nariho nakumva. Muga yamaze gushyiramo, yamaze kubikora inshuro eshatu. Yego. Ngo ashyiraho akavugo rimwe, kabiri, gatatu, ngo gutunga no gutunganwa ni ukwanyu. Nkakire he? Mwibaze inshuro eshatu, gutunga no gutunganwa ni ukwawe. Gutunga no gutunganirwa ni ukwanjye. Yabirangije. Ongeraho amagambo avuga ati: "Dore igihe yewe nagiye mbabara cyane, baramaze utuntu dusanzwe twarashize n'amatungo yanjye, ariko mbonye yuko burya gukomeza gushakisha umuntu uzakugirira akamaro, niyo mpamvu ntazongera kugishyira." Ngaravuze ngo igihe nahereye nshakisha, arumva ngo ntacyo ngeraho, ngo ubu ngubu gutungwa no gutungwa no kwanjye, ngo bivuge inshuro eshatu. Gasubizemo cyangwa? Yego, bivuge. Bivuge. Yego. Ngo iki? Ngo igihe nahereye ndi umukene. Igihe nahereye ndi umukene. Nkorera abandi. Nkorera abandi. Ngo gutunga no gutunga ngo ni ukwanjye. Gutunga no gutunganirwa ni ukwanjye. Yabivuze muga? Yabivuze. Yego. Ni ukuvuga ngo rero Amarezo, yego. Yo kwamara kwakira impanuro za muganga, kuko ubutunzi, ariko ubutunzi bwawe uzabuvanemo n'abandi bose, ntuzagire uzahemukira. Ujye wifuza ko n'abandi bazabaho, kandi n'abandi benshi uzajya ubaha ibyo wahawe, ko n'umugisha wahawe n'umuganga wawe ujye umurangira. Ngo umugisha ugiye guhabwa ngo uzawukoreshe neza, ngo n'uwo ugusabye, urumva, ngo uzamuhe, kuko nawe warahawe. Ahubwo ese ngiye kuguha akazi? Eh? Ngiye kuguha akazi. Halo. Ese urabona akazi gakora ka Muga. Ndaguha akazi. Ni amarezo tegeka ngo fata na ya nota akira na ya nota ayikoresha iki? Ndamubwira ati ya noti nayifate ayishyire muri iyo banki. Katwongere tuguhamagare, amarezo yanze. Si uko rwivanga irimo irabizana amarezo, ahubwo nyarimo ndamwumva neza nubwo afite amashyushyu yo gufata amafaranga. Eh? Amafaranga. Azi mbere ngo yaravuze ngo ya note ngo yisijugunyamo ngo ute bakira guto. Ni mwese muhite muza mbaha akazi. Ugire wese. Ahita mbaha akazi. Ko babariye. Aya ni amafaranga. Reka turebe. Ya note akora iki? Nayifate ayishyire muri ibyo byose yashyize muri iyo banki, ubundi Ahita abona umutungo, bonamo isha, ahita abona umutungo. Iyo noti nayifate. Pana mu bishyuko. Ayita. Kiramo mushyire ture ture bakiza yakoreye. Buretse nibarisha mu twigende. Moga moga moga, aho mbamubwire usibye n'ibitangaza tubonye, ni ibiki ibintu ukora ukabyara? Moga, usibye ko mbonye ibitangaza ukabyara we, nubwo hari ababitira ko mbonye ibitangaza. Zingahe? Ibindi mukora ni ibiki? Uretse gato, shyiramo Moga. Amafaranga. Yewe. Utandukane n'abababeshya abantu. Moga. Utandukane n'abababeshya. None se ni ibiki bindi ukora ni ibiki bindi ukora bitari ibingibi? Ni ukuvuga ngo ibyo abandi bose Faranga. Uvuze ngo iki? Wayabonye kubika. Ndakumva. Ubutunzi bwawe urabubura. Yaba ubonye ni umunyamakuru muvugana, ni ibiki bindi mukora bitari ibingibi byo gutanga impano? Twebwe ubutunzi bwacu mu mbaraga zacu z'abaturage, usibye abantu bagenda bakajya ku abandi bababeshya babirya, ahubwo mujye muhamagara muganga yewe ni igihugu. Ngo ugaruza ibyibwe, ukavura inyatsi, ingo zasenyutse ukazigarura, abaciye inyuma abagore babo n'abagabo babo ukabafatanisha, mbese ukora ibitangaza byinshi n'indwara zanze gukira. Cyane cyane, ariko abanyarwanda ibibanza by'abandi kandi barabishyuye, mwana wanjye. Sawa, turagushimiye, turagushimiye. Umva ikintu avuze, ngo afite ibibanza byanze kugira buke, byabuze abakiriya, ngo afite ngo amazu ngo yabuze abakiriya.